umugore aramuzi neza ukuntu bamenyeranye nanjye umugore arongora ndamuzi aca hirya inyuma ndabizi neza sibyo yarayifasha arayinukiriza aravuga ati ntago ari yindi wazanye iyi ngiyi ikweyo umeze bite papa mugisha umeze bite imeze bite ikarita ari ya yindi wajyanye imeze bite nicyo cyanateye n'umugore umujinya yewe yaje nambwira nti izire kinywanye musanze ari uko uwo mugore namubwiye ati izire bwa rafrem no twitahira undi rero abantu ubundi sibisigayeyo ngaho da ngibi byabaye mu mugoroba wo kuwa gatatu w'icyumweru dusoje bishyira ku cyumweru aho uyu mugabo ngo yaratashye yagera mu rugo akaryama bisanzwe ngakaza kwikangura yumva arimo kuvirirana yareba agasanga umugore we yarashatse kumukata ubugabo rero njyewe ejo bundi sinatonganye nawe sinarwanye nawe ngiye gushiduka numva ibintu biri kumbaho numva ni nk'amazi ari kumenekaho ndebye nsanga yankase arasa ari kuva mu buriri ni nawe wahise asohoka yirukanka abantu baza gutabara umva yo aha mu nzu ndi tuba turi kumwe n'abandi mu nzu tumeze nk'abagize gute sinigeze mvuga ngo ntibyagenze gute ngo nashidutse nuko njya kwa muganga Imana irandengera cyabikoze sinangirika cyane ubwo twageraga muri igisibo y'icyitegererezo mu kagari ka Musezero aho aya mahano yabereye kwakomangiye umugabo bikeko ko ngo yakaswe ubugabo arakingura aganira natwe aho yaduhaye ukuri kwimbitse ku byamubayeho aya urebye uko yabishatse ntabwo ariko byagenze Imana kinzu kuboko kinzu kuboko arakata ntiyakata ahubwo rwembere isa nk'urugenda gutya pano aho kugiye ku muganga wa nkase ni we wenda wandoze ni we wabibonye ikimbabaza nuko ari umwana wanjye afite wenyine nawe nta nubwo yakongera kungaruka mu maso ute n'amezi ari abandi ndabafite mubyaranye kangahe gatatu ukeka icyamuteye gukora ibi hari we ubundi we yatangiye ambwira ngo abagabo ngo barahari ngo bafite n'amafaranga kandi ngo bamubwira ko ari mwiza ibyo akabivuga ariko nkabyihorera nkabyirengagiza amureka ko rero nyuma je yakoze yabikoze ntatonganye nawe nahangaha no mugiye mari ahangaha nta n'umuntu urumva ndwanye naho navuye nimutse navuye yaciye yasenya urugi yarukase urugi rwa ribuye uruguri 50,000 ararundihisha ararutobora ngo ashaka kunsanga mu nzu abaturage nibo baje baca urundi rw'inyuma nanze kurwana nawe icyo gihe baraza baramufata ibyo ayo makimbirane nabo bwa mbere yabaye mu buhe mwaka nimba wibuka ubwo tuvugana nta n'amezi n'amezi abirashize n'ejo bundi twari tumaranye imyaka 6 uretse ibyo hari n'ubwigeze kuntera icyuma kintera icyuma ndi kuri polisi tujya kuri polisi ya Remera Kimironko polisi ntanga kumufungisha nabyo birarangira n'ubudosiye nayo narayerekanye nari ntiyifite bamwe mu baturage harimo abagore bavuga ko ibyakozwe n'uyu mugore nge bidakwiye ndetse bakavuga ko ngateje isoni ababyeyi muri rusange aricyo bahera basaba ko aramutse hamwe n'iki cyaha yakagombye guhanwa mu buryo byabera abandi icyitegererezo nge ntago mbizi kuko nimutse vuba ntago nzi ukuntu barasanzwe babanye gusa numva nyine ko uyu mugore asanzwe agira amahane gusa umumama akwiye guhanwa kuko ibintu yakoze ntago ari byiza natwe tukamureberaho bamuhannye tukabona ukuntu bamuhannye natwe ntago twazigira dukora icyo cyaha mwumva yahanishwa iki nge numva bamufunga kubera ko afite abana batoya bamuhanisha nk'imyaka 2 mu by'ukuri ariko uyu mugabo ndamuzi twakoranye kenshi ni umufundi ibyo yababwiye ntabwo abeshya uyu mugabo amatiku yabona ajyaga nyumva nkumva ko bahora batikura nabyumvise ejo nka 2 ko ngo umugore we yamukase igitsina nanga kubyemera ndavuga neka nihuta nigira kuri tera mbimenye menye ibyo ari byo mpageze rero nsanga wa mugabo yagiye kwa muganga umugore cyo koze ngo wamushyikirije ubuyobozi mu by'ukuri ibintu akorerwa ntago bikwiye ntago bikwiye nange ndi umubyeyi ndubatse mbyaye 5 ntago bikwiye nko mu rugo ntabwo ari umuco twaba turi guha abana bacu ntabwo ari umuco pe niba umugore n'umugabo ari umugore n'umugabo agomba kubana neza cyangwa se havamo ayo matiku mbere bakakagatanya hakiri kare bitararindaho birengera ngo bigeraho bakatana ubugabo biranaga ari ibintu ni ibintu by'ububwa rwose yewe nakureka nkajya n'ahandi nk'uko amubwira ati hari abagabo bakuruta aba yari abasanze mbere ariko ntasige amwangije nawe akazasigarana n'abandi
bagakomezanya umugore utari mwiza adafite imico myiza ni umugore mbese ahora tongana n'abaturage mbese nakiza abantu bose bajya bamuvugaho muri make umva yafatirwa ibihe bihano ah ikibazo nuko afite akana gatoya kamezi ariko aba yatagafite kuri bwanje namufunga nk'imyaka 20 abasore turagowe rwose mbese niwumva nimba wumva abantu babanye imyaka 15 umugabo ataha avuye ku kazi ugasanga umugore ari kumukata ibyangombwa byo byose ubwo se urumva twaga turi kugana he ahubwo ni imana yo mwijuru kwiye kutwubakira twebwe isomo ryo rirahari ni birebire cyane gusa bamwe mu baturage bavuga ko nubwo uyu mugore yakoze ibi bidakwiye ngo nubwo umugabo yaguca inyuma ngo uko ugiye ni kugaruka wakagombye kubyakira naranabibabwiye iyo mbampa njyewe n'igihe bari gufunga rwose bitewe n'amafuti yari akoze gufata umugabo akamukata igitsina iyo mureka nimba yarumvaga ko afite abo ngabo nyine avuga ngo bafite amafaranga ari kubasanga neza ntabwo yari gufata umugabo wasiga mwangije nkuriya mugabo numvise ko ngo hari aho ngo umugabo n'ubundi asanzwe ngajya kwisayidira niba ari bityo simbizi sinabihagazeho nkewe none se nubwo yajya kugicapa ni ngombwa ngo mwangize ni ngombwa ngo mwangize nese nimba ataramuhazaga yari kubigenza gute wenda ntiyamunyuraga nese ubwo nataye iwanjye mu rugo ukantera umugongo nanjye najya ahandi bamfata neza ndubatse ngewe se wowe ntabwo ujya ugicapa ku ruhande oya ibyo birashoboka wenda sinigize umwere wenda byabaho ntabyo nkora ariko wenda byabaho ariko si ngombwa ngo urugi wanjye habe intonganya kuko ntizahaba wumva uyu mugore yahanijwe bamufunge kweri bamukanira urumukwiye kuko n'ubundi ibyo yakoze ni imana yakinze ukuboko yari yabigambiriye oya reka nkubwira mu by'ukuri sibyo iyi si ni danje iyi si irimo ibintu birebire sibyo hari igihe umumama aba yagiye gushakisha ibirayi akaza naniwe n'umupapa yagiye akagenda akajya gushaka nawe ibirayi yava wenda ahandi hano yaca ku muntu wenda baganira yamusomye n'akantu wenda yagera mu rugo akabaza undi ati se bite kubera ko yiwe azunguruka n'umugabo yiwe azunguruka ubuzima bwaruhije abantu umwe akaba mu mutwe bikaba birizungurukije nawe akaba aracitswe ariko nanone kugira ngo abantu bamuvugire ngo bamufunge burundu agumeyo kandi ari umubyeyi barabanye bakundanye bakabyarana agasiga abana none se abana bandagaye barerwa nande ikintu ni ubwumvikane wenda batanga wenda umugabo kugira ngo amufungishe umudamu agumeyo yafata abana akavuga ati bugiye iwanyu uruhuke nanjye mbanze nduhuke nshyira ubwenge ku gihe ariko si ngombwa ngo bagende bamufunge abana basigare hanze bandagaye none se aba bari kubivuga gutya muri karitsiye ngo bamufunge bamugumisheyo bazamufasha kubarera abantu baba bafite imyumvire yabo mu mutwe kuko umuntu yumva mu rugo rwe bimeze neza nemba abonye kwa mugenzi we ruhiye yumva ko ngo nimushwaye nimutandukane niko abantu babayeho bameze kuri inosi bona ibicere hasi bajya inama bavuga ati twumvikane na leta wenda ibizamo ivuga mu bintu mwapfuye n'ibihe n'ibi nemba tutabyemeranwaho mbo bugiye iwanyu nanjye reka mbe ndi ukwanjye mu gihe tuzana nta bantu bakundana ngo barekane gusa niho haragenda bagafunga bakakatira imyaka kandi bakanyura bakagaruka bakabana ariko n'abana barimo kwangiza abana babo babyaye ababivuga bari kumwe n'abana babo murakoze ku ruhande rwawe bafata ibyo yakoze nk'ababyeyi bati iki ni igisebo cyane kuba mama wowe urabifata ute igisebo kuba mama ariko biabura nawe byaramutunguye wenda njye sinamwibuka neza pe ariko uko namubonaga muri karitsiye najyaga nshakansuhuza ati mwiriwe nanjye nkamwikiriza nkabona ari umuvuye kuvoma nanjye namucagaho ngiye mu kazi nkabona ari umumama wubatse uvuye guhahira abana kuko byanyabyo sinari nazi n'umugabo we ariko nyine ni igisebo ariko nyine satani iratera none se abajura ko biba ko babica bakabarasa bari bacika mu gihugu ntibahora biba wowe umugabo waguciye inyuma ukabimenya urugero garafurere mwita garafurere umugabo wanjye ni ukuvuga garafurere nshiye inyuma nawe mbyuka twigendere mugabo wanjye abagabo ko iki gihe baragowe abagabo ni abagore nibo basigaye batereta abagabo abafite amafaranga iyo umufashe nabi uri umugabo umufashe nabi wowe mugore yakwinjira mu nzu ukajya kumurya umwahira ngo uvuye he wakoreye angahe arahura na wa mugore wananiwe kubaka urwe amugushe neza amubwire ati ngwino hano mugabo naba yavuye mu rugo iwawe uri kumusunikisha umugeri umubwira nabi urumva azagaruka njyewe yaje nambwanirizire kinywanye musanze ari uko uwo mugore namubwiye ati yizire bwa rafurengu no twitahira undi arera abantu ubundi se bisigayeyo ngaho da icyambere ni ukubana n'abana akarera abana be
Iki ntago baba bayimaze. Kana muri leta mugaba. Eh. Ndumurakora. Aya makuru yongiye gushimangirwa na Mutwara Sibo, avuga ko ngahanini bakeka ko icyateye umugore gukora aya mahano ngaruko yakekaga umugabo we ko yaba muci inyuma koko. Nitwa Utazi Rwanda Karisiti. Hari umugabo umwe hano yarinjiye amaze kwinjira ngo asanga umugabo yatose. Amaraso menshi. Mubaje ni se uko wumva aya makimbirane yabaye hangaha yatewe n'iki? Ati umugodamu amaze iminsi avuga ko umugabo amuca inyuma. Niko kintu nabashije kumva. Nacyo mbese nabashe kumbese ndicyane cyane nacyo nabashe kumva umunyamabanga cingo bikorwa w'umurenge wa Gisozi Musasa ngo i Providence tuvugana ku murongo wa telefone yashimangiye ibyaya makuru avuga ku rwego rw'ubugenza cyaha bwatangiye gukora iperereza kubijyanye n'ibyaha uyu mugore yabakekwaho anashimangira ko muri aka gacasa ndwagaragara umutekano kandi nta namakimbirane yo mu ngo yari yagafasha indi ntera muri uyu murenge agasaba ko abaturage bakagombye kuzajya batanga amakuru ku miryango ibanye mu buryo bw'amakimbirane kugira ngo bayahosha nta urahitana ubuzima bw'undi. BTN TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.